Coño. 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 Ubundi guciho wirukanka bundi bigenze bite? Do kirukanse ariko cyadusize. Ubundi se urenda wambaza byinshi? Wishyuye Ejo Heza? Wishyuye mituweli? Reka da. Niba utazi ko utishyuye Oya, mituweli ni n'Ejo Heza, ni fande nyine uzamenya mere yanshidikana. Twihishe. Yihorere, umva, yihorere. Ngiye bibaye ngombwa nagera muri uru rufuka rwahiriragamo ugakomereka. Twakwirwamo turi babiri. Uru rufuka babiri ntabwo twajya mu mazi. Uru rufuka urabizi. Nabonye nkurusha no kwiruka. Urusha kwiruka se hehe? Njyewe wabonye nazi kwiruka? Uhita uzirika, uhita uhambira, n'ubundi ntibaza wowe wanakiruka nyuma. Wakwanyiriza we mwana. Nababonye fone bo. Urabibonye? Nabonye bo. Umuyobozi watubabariye rwose, muyobozi. Ngaba hano. Muyobozi. Yanyirukanyishije. Umuyobozi watubabariye rwose, muyobozi. Tonde. Muyobozi. Wewe wirukanyisha fande. Imenya mfite. Nizo natoraguye. Ushaka kwirukaho? Ushaka kwiruka? Ubundi Reba. Muzano sha. Muzano. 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 Surprise, motherfucker. It was at this moment he knew. He fucked up. Ngomba. Banza wicare hasi. Wicare hasi. Nami ngo. N'inkweto kandi mukagenda bakoze. Ikintu cyo gutanga mituweli murakizi? Mwembaza wewe niwe mbaza. Cyangwa nta mituweli ufite? Ariko kutavuga wayangujunditse ubwo rusha. Turimo turagerageza kuzitanga nabi. Ubwo. Ubwo nawe uraba wicaye aha ngaha mpaka pandagari hageze. Amakuru yawe, ufite mituweli, ejo heza, icara hariya mu bana. Mwongeye kwirirwa. Yego. Umeze neza? Yego. Umeze neza. Umaze kutwirukanka. Tumaze kubirukankana, ariko ni ku nyungu zanyu, ntabwo ari izacu. Imbuto zituma abantu birukanka kuriya. Umva rero, uyu munsi ikintu tugiye kuganira ho ni ibintu bibiri. Tugiye kuganira kuri ejo heza na mituweli. Ejo heza, ejo heza ni ibi. Nyine muceceke, murahumva, ndabasobanura neza. Yego. Murayibona, ndi kumwe n'umuyobozi waturutse ku murenge, afande, namwe murabyibonera. Rero kamabanze babwire ibyiza bya mituweli. Tuguteze amatwi. Mituweli, iyo ufite mituweli kuri iki gihe, ntabwo urwara ngo urembere mu rugo, ujya kwa muganga bakakuvura. Murabyumva? Yego. Mvuze ngo iki? Ibyiza bya mituweli ni uko turwara tukivuza. Numva ari ibyo. Nta wundi wamufasha. Twakomeza. Ubundi iyo bavuze mituweli, baba bashatse kuvuga iri jambo: kuba umuntu afite ubwisungane mu kwivuza. Murabyumva neza? Yego. Kuba wakenera kwivuza ukajya kwa muganga bakakuvura. Murabyumva? Nabyumva. Yego. Uko natangiye babwira ngo hano hari umushyitsi turi kumwe waturutse ku murenge, afande, nawe yabazana indi nkuru nziza. Yaje kubigisha ku kintu cyitwa ejo heza. Namuha ijambo nawe agakomeza. Ijambo Urakoze ni muyobozi. Ikintu rero ngiye kubaganirizaho ni ikintu bita ejo heza. Ejo heza. Ejo heza, ejo heza, ejo heza ni ibikira. Wagira ejo heza. Nicyo ngiye kubaganirizaho mwa baturage mwe. Yego afande. Uguteze amatwi. Rero ikintu bita ejo heza. Aha, rero umuntu yavutse biba byiza ko akura akajya yizigamira muri ejo heza kugira ngo azabone ibizamutunga ageze mu zabukuru. Turagendana muze? Yego. Yes. Ubu ngubu wowe yaruzigamira muze? Kwizigamira se ni ibi? Ikintu bita ejo heza ndi kubaganirizaho, wigeze ukijyamo kuko uzi? Ejo heza. Wabyumvisha iby'ejo heza? Yego, ntabwo nabyumvise rwose. Urongera udusobanure mu bundi Muze nawe ntabwo wabyumvishira. Ibintu rwose by'ejo heza afande. Yewe, nta kigenda pe, ntabwo ndi kubyumva neza. Wenda reka nunganire afande, nongeraho akantu gatoya, wenda wasanga ariyo mpamvu mutarimo kubyumva. Reka nunganire afande akantu gatoya kuri ingingo y'ejo heza yababwiraga, sibyo? Yarababwiye ngo ejo heza ni ikigega cyagize gute? Ikigega cy'ibishyimbo. Nibyo. Tuza, ndaje Ese ni ngusobanurire. ikigega cy'amazi? Ndaje nkubwiye neza rwose. Cyacyo kirahari. Oya. Ibyo mwaba mugiye kuzana akavuyo. Mwaba mureka umuntu abanza abasobanurire. Ni ukuvuga ngo leta y'u Rwanda yaricaye itekereza ku baturage bayo, isanga iyo bageze mu zabukuru bahura n'ikibazo cy'iki? Cy'ubukene. Kubera iki? Ntabwo baba barizigamiye neza. Bazi Baba ko ariko barasesagura. bashaje neza kuvuga ati batarizigamiye ibyo by'ejo heza. Wasaza neza udafite ejo heza. Hano usanga umuntu ashaje asabiriza, yiba, kandi yakagombye kuba. Baba urabeshya. Oya, ntabwo mbeshya. Karori katigeze yizigamira ko muzi ari umusaza. Uretse wumva ariko. None se reka nguhe urugero. Ashaje nabi se. Reka nguhe urugero. Reba nk'uyu musaza mwicaranye. Ubona yarabonye amafaranga yo kwiyogoshesha. Ariko yaza ko yarizigamiye, Icyo cyo gishaje. yaza ko yarizigamiye, umva aba ayafite, aba ayafite. Rero icyo nababwiraga, ejo heza nawe uracyari mutoya, ndabona mukiri bato, mugiye nk'ubu ngubu mugatangira mukizigamira. Muzagera mu zabukuru muri ahantu hashimishije. Kwizigamira ni iki? Ni igihe babonye nk'amafaranga, tuvuge bakoreye nk'5,000 ku munsi, ukavuga ngo nkuyeho kino gihumbi ngiye kukizigama kugira ngo ubone icyo ninjira mu kibazo. Bivuze ko turi abahinzi. Uruzi, ndabyumva, uri umuhinzi. Uzaza n'ibishyimbo se mu kigega? Ibyo uhinze ntabwo ubijyana ku isoko. Ku isoko hari igihe abana babirya byose bigashira, hari igihe ntabona ibyo njyana ku isoko. Tuvuge ko nta mafaranga uyitunga se? Amafaranga aba ari make muyo. Kuri ayo makeya rero ugomba gukuraho makeya nka 5% ukizigama. Kwizigama. Nibyo ndabyumva. Nizere ko mwese mubyumvishe. Uzi ko ari byo. Ufite ikibazo? Yatubaza ntari. Muyobo, njyewe mfite ikibazo. Nta kibazo watubaza. Mituweli bayishyurira he? Igiye ku mituweli, ahantu bayishyura rero, uraza ukandeba hariya ku kagari, mba mpari guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, ukampa ayo mafaranga nkayakwishyurira. Amafite akamashini nkahita nyoherezaho akagenda. Ariko nanone si aho gusa, ushobora no kujya ku murenge hariya wa Nyabitekeri. Ndahabona. Ukihagera ureba munsi yawe, hari ahantu hari inzu nziza iteye irangi ry'umweru yanditseho ngo SACCO icyerekezo Nyabitekeri. Ahari ujyayo bakagufasha, ukavuga ngo uje kwishyura mituweli. Sawa, urakoze. Nanjye mfite akabazo, afande. Ejo Heza bayishyura gute? Bishyura angahe? Bayishyura he? Aha ku kibazo wari umbajije rero cy'ukuntu wafunguza Ejo Heza, iyo ugeze ku murenge wa Nyabitekeri bahita bagufasha byihuse, noneho bagahita bafata baguha kode, bagakonegita na telefone yawe, bakandika na nomero z'irangamuntu yawe, noneho ugatanga na nomero za telefone, kuko ureba amafaranga wagiye ushyira kuri Ejo Heza. Yego. Wabyumvishe? Sawa rero. Ahubwo urazi mu gitondo kare kare, nimero ya mbere yo kujya mu kazi nibo ndi bubanze guca. Umpamagara. Ariko ndi bari byo. Turajyana. Turi Turajyana. bujyanira. Ako Ariko kantu njye ntabwo ndagakunze. muzi ikibazo cyanjye njyewe. Ubundi buriya njyewe nubwo muri kubona niturije gutya, njyewe mfite ikibazo, urumva? Ikihe kibazo, muze? Afande, si mwaduturikije mu gitondo mutwicaje hano? None se ubu ngubu ngiye ko mituweli nyifite, mwanditse nkigendera? None se mukeneye ko nyibereka basi? Nyine twereke turebe ko ufite iyo mituweli. Njye reka mbabwire, njyewe nimunyishyuze, umva ngiye nkubwire, njyewe nimunyishyuje Ejo Heza, kuko nahabi ntaho ngira. Ntabwo wakunda Ejo Heza nahabi ntaho ugira, murambona ko nisazi. Ariko mituweli ngiye ngiye ndayifite, mundeke nigendere. Mfite n'ebyiri kwanza, dore nimwakire. Rwa rusaza n'ururaya.